Nshuti mukundwa ukurikiye iki gitabo intambara ikomeye, nyuma yuko mu gishe cyacu cya 27 tumaze kurebera hamwe ibigendanye n'ivugurura ryo muri iki gihe, mu gice cya 28 tugiye kurebera hamwe isuzumarubanza. Nkomeza kureba mbona batera intebe za cyami, uwabayeho ibihe byose aricara. Imyambaro ye yereranaga nk'inyange, umusatsi we wasaga n'ubwoya bw'intama bwera, intebe ye ya cyami yari ibirimi by'umuriro, inziga zayo zagurumanaga nk'umuriro. Imbere ye haturukaga umuriro utemba n'umugezi, abagaraga ibihumbi n'ibihumbi baramuherezaga uko bari ibihumbi bitabarika bahagaze imbere ye. Urukiko rujyamo ibitabo by'iby'abantu bakoze birabumburwa. Uko niko umuhanuzi yabonye mu iyerekwa umunsi ukomeye kandi uteye ubwoba, ubwo ingeso zo mu mibereho y'abantu zizanyuzwa imbere y'umucamanza w'isi yose, kandi umuntu wese agacirwa imanza zikwiranye n'ibyo yakoze. Umukuru nyir'ibihe byose ni Imana Data. Umunyazaburi yaravuze ati, imisozi itaravuka utarara mu isi n'ubutaka, uhereye iteka ryose ukageza iteka ryose, ni wowe Mana. Hanyuma nkitegereza ibyo neretswe nijoro, mbona haje usa n'umwana w'umuntu aziye mu bicu byo mu ijuru, azi umujyi umwe asanga wa mukuru nyir'ibihe byose bamumugeza imbere. Nuko ahabwa ubutware n'icyubahiro n'ubwami kugira ngo abantu b'amoko yose y'indimi zitari zimwe bajye bamukorera. Ubutware bwe n'ubw'iteka ryose, kandi ubwami bwe ntibuzahanguka. Uku kuza kwa Kristo kuvugwa aha ntabwo ari ukugaruka kwa Kristo ku isi. Nuko yegera umukuru nyir'ibihe byose wo mu ijuru kugira ngo ahabwe ubutware, icyubahiro n'ubwamazegurirwa ku iherezo ry'umurimo we w'umurengezi mu ijuru. Uko niko kuza kuvugwa aha. Ntabwo ari ukuza kwe ku isi ubwa kabiri kwahanuwe ko kuzabaho mu iherezo ry'iminsi 2300 y'ubuhanuzi, ariho mu mwaka w'844. Ashagawe n'abamarayika bera, umutambyi wacu mukuru yinjira hera cyane agaragara imbere y'Imana kurangiza umugabane uheruka w'umurimo wari waramuzanye mu isi, atangira umurimo w'urubanza rugenzura n'uwo kurangiza gutambirira abazahabwa ingororano. Mu mihango yakorerwaga mu buturo bwera bwo mu isi, ababaga barihannye bonyine, ibyaha byabo bikajyanwa mu buturo binyujijwe mu maraso y'ibitambo, nibo gusa bemerwaga ku munsi w'impongano. Urubanza rw'abanyabibirwo ni umurimo utandukanye n'uwo gucira imanza abakiranutsi, kandi ukazagira n'igihe cyawo hanyuma. Urubanza rwatangiriye mu b'inzu y'Imana. Niba rero rutangiriye kuri twe, iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana rizamera rite? Ibitabo byo mu ijuru byanditswemo amazina n'ibikorwa byose by'abantu bose bagize uruhare mu murimo w'Imana nibyo bizakoreshwa mu rubanza. Umuhanuzi Daniyeli ati, imanza zirashingwa, ibitabo birabumburwa. Uwahishuriwe Yohana w'Ipatimosi nawe yongera kuri ayo magambo ati, kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa, nicyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Icy'ubugingo cyanditswemo amazina yose y'abagize uruhare mu murimo w'Imana mu bihe byose. Yesu yabwiye abigishwa bati, mwishime kuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Pawulo avuga ibya bagenzi be b'indahemuka bakoranye ati, amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Daniyeli yatereye amaso ku gihe cy'umubabaro utarigeze kubaho, avuga yuko abantu bazarokorwa ari umuntu wese uzaba yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Uwahishuriwe nawe avuga yuko abazinjira mu murwa w'Imana ari abazaba banditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Igitabo cy'urwibutso cyandikirwa imbere y'Imana, kikandikwamo ibikorwa byose byiza by'abubaha Uwiteka bakita ku izina rye. Amagambo yo kwizera kwabo, ibikorwa byabo by'urukundo byandikwa mu ijuru. Nehemiya avuga iby'ayo magambo yagize ati, Mana yanjye ujye unyibuka, ntuzahanagura imirimo yanjye myiza nakoreye inzu y'Imana yanjye. Mu gitabo cy'urwibutso cy'Imana umurimo wose wo gukiranuka wanditswemo. Igishuko cyose umuntu yatsinze, icyaha cyose umuntu yanesheje, ijambo ryose rihumuriza abandi rihora ryibukwa muri icyo gitabo. Umurimo w'ubwitange, umubabaro n'agahinda umuntu yanyuzemo ku bwa Kristo, byose birandikwa. Umunyazaburi ati, ubara kurorongotana kwanjye, ushyira amarira yanjye mu icupa ryawe. Mbese ibyo ntibyanditswe mu gitabo cyawe? Hari nanone igitabo cy'ibyaha. Kuko Imana izazana umurimo wose mu rubanza, n'icyahishwe cyose, ari ibyiza cyangwa ibibi. Ijambo ry'imfabusa umuntu yavuze azaribazwa ku munsi w'amateka. Umukiza yaravuze ati, amagambo yawe niyo azagutsindishiriza, kandi amagambo yawe niyo azagutsinda. Umubwiriza ibice 12 umurongo wa 14, Matayo ibice 12 umurongo wa 36 n'uwa 37. Inama mbi zo mu ibanga, icyaha kiticujijwe cyandikwa mu gitabo cy'ibyaha ubutibagirana. Kuko Imana izatangaza ibyari byarahishwe mu mwijima, kandi ikagaragaza n'inama zahishwe mu mitima. Uwiteka aravuga ati, dore ibyo biranditswe imbere yanjye, sinzabyihorera. Uwiteka aravuga ati, gukiranirwa kwanyu ubwanyu n'ukwa basogokuruza banyu nzakubiturira hamwe. Icyo umuntu akoze cyose kinyuzwa imbere y'Imana, kikandikanwa isuku ko ari cyo gukiranuka, cyangwa se ko ari cyo gukiranirwa.
Imbere y'izina ryose mu bitabo byo mu ijuru handikanwa ubuhanga butangaje ijambo ryose ry'ibinyoma, umurimo wose wo kwikanyiza inshingano yirengagijwe n'icyaha cyose cyakorewe mu ibanga n'igisa n'uburyarya cyose imiburo yo mu ijuru yibagiranye, igihe cyapfuye ubusa, igihe cyakoreshejwe nabi, ibyiza cyangwa ibiba abantu bakomeza kwimenyereza n'ingaruka zabyo zitebutse cyangwa zitinze, byose byandikanwa ubuhanga na marayika w'Imana. Amategeko y'Imana ni yazaba urugero rwo gusuzuma imico n'imibereho y'abantu mu rubanza. Umunyabwenge yaravuze ati, mwubahe Imana kandi mukomeze amategeko yayo, kuko ari byo bikwiriye umuntu wese, kuko Imana izazana umurimo wose mu rubanza. Intumwa Pawulo yihanangirije abavandimwe bati, muvuge kandi mukore nk'abazacirwa urubanza n'amategeko atera umudendezo. Abazatsinda mu rubanza bazaba mu mugabane wo kuzuka kw'abakiranutsi. Yesu yaravuze ati, ariko abemerewe kuzagera muri yasi yindi bakaba bakwiriye no kugera ku kuzuka mu bapfuye. Ntibazarongora kandi ntibazashyingirwa kandi ntibazaba bagishobora gupfa, kuko bazamera nk'abamarayika, bakaba ari abana b'Imana kuko ari abana b'umuzuko. Kandi yongeye guhamya ko abakoze ibyiza bazazukira ubugingo, abakiranutsi bapfuye ntibazazuka kugeza aho urubanza ruzarangirira rukabashyira mu mugabane w'abazazukira guhabwa ubugingo buhoraho. Nyamara muri urwo rubanza, igihe ibyabo bizaba bisuzumwa bikanafatirwa ibyemezo, ntibazaba bahagaze mu rukiko rwo mu ijuru ubwabo. Yesu azahagoboka ababera umuvugizi, ababuranira imbere y'Imana. Icyakora ntihagira umuntu ukora icyaha, dufite umurengezi kuri Data wa twese, ari we Yesu Kristo ukiranuka. Kuko umukristo atinjiye ahera haremwe n'intoki hasuraga hahandi h'ukuri, ahubwo yinjiye mu ijuru ubwaho kugira ngo none ahagarare imbere y'Imana ku bwacu. Nicyo gituma abasha gukiza rwose abegerezwa Imana nawe, kuko ahoraho iteka ngo abasabire. Ubwo ibitabo by'imanza bibumbuwe, imibereho y'umuntu wese wabayeho yizera Yesu igaragazwa imbere y'Imana. Guhera ku babanjirije abandi bose kubaho ku isi, umuvugizi wacu yerekana ibyabaye ku muntu wese uko abantu bagiye basimburana ku isi aherutse urubanza rw'abakiriho. Izina ryose rigatangazwa, ibyamubayeho byose bigasuzumwa, amazina amwe akemerwa, ayandi ntiyemerwe. Umuntu wese ugifite icyaha kicyanditswe mu bitabo byo mu ijuru kitihanwe ngo kibabarirwe, izina rye rizahanagurwa mu gitabo cy'ubugingo, maze imimuriko y'imirimo myiza bakoze ikurwe mu gitabo cy'urwibutso cy'Imana. Uwiteka yabwiye Mose ati, uncumuyeho wese niwe nzahanagura mukure mu gitabo cyanjye. N'umuhanuzi Ezekiyeli nawe yaravuze ati, ariko umukiranutsi nareka gukiranuka kwe agakora ibibi, ibyo gukiranuka yakoze byose nta na kimwe kizibuka ukundi. Abihaniye koko ibyaha byabo bose kubwo kwizera bakuhagizwa amaraso ya Yesu w'igitambo gisimbura ibyaha bakoze, imbere y'amazina yabo mu bitabo byo mu ijuru handitswe kubabarirwa. Niba baritondeye amategeko y'Imana mu mibereho yabo, ibyaha byabo byarahanaguwe, bashyirwa mu mubare w'abazahabwa ubugingo buhoraho. Imana ivugira mu muhanuzi Yesaya iti, ubwanjye ninjye uhanagura ibicumuro byawe, nkakubabarira ku bwanjye, kandi ibyaha byawe sinzabyibuka ukundi. Yesu yaravuze ati, unesha ni uzambikwa imyenda yera, kandi sinzahanagura izina rye na hato mu gitabo cy'ubugingo, ahubwo nzaturira izina rye imbere ya Data n'imbere y'abamarayika. Maze kandi umuntu wese uzampamiriza imbere y'abantu, nanjye nzamuhamiriza imbere ya Data wo mu ijuru. Ariko unyihakanira imbere y'abantu, nanjye nzamwihakanira imbere ya Data wo mu ijuru. Amatsiko menshi abantu bagira mu gihe baba bategereje ibyemezo bizafatirwa mu nkiko zo ku isi yerekana gato ku bikorerwa mu rukiko rwo mu ijuru, aho amazina yanditswe mu gitabo cy'ubugingo yongera kugaragazwa imbere y'umucamanza w'isi yose. Umuvugizi wo mu ijuru asengera kugira ngo abanesheje kubwo kwizera amaraso ye bababarirwe ibicumuro byabo, maze bagarurirwe deni banyazwe kandi bambikwa amakamba nk'abaraganwa nawe ubwami bwe. Satani arakorana umwete mwinshi kugira ngo ayobye kandi agerageze abantu b'Imana, maze ahindure umugambi Imana yaremanye umuntu. Ariko ubu Kristo arashaka ko inama y'agakiza ishyirwa mu bikorwa, bikamera nk'aho abantu batigeze bacumura. Ntasabira ubwoko bwe kubabarirwa no gutsindishirizwa byuzuye gusa, ahubwo abasabira no kwimana nawe mu ngoma ye, bakicarana nawe ku ntebe y'ubwami. Mu gihe Yesu asabira abantu kubabarirwa, Satani we arabarega ku Mana ko bica amategeko yayo. Umushukanyi wabimenyereye yiyemeje kuroha abantu mu bujiji bwo gushidikanya, abatera kubura ibyiringiro ku Mana ubwaba batandukanya n'urukundo rwayo, bica amategeko yayo. Ariko ubu yitaye ku byo bakoze mu mibereho yabo, ingeso mbi, kudasana Yesu, byabateye kugira ishusho ikoze umukiza wabisoni, mbese muri make aboshya kwica amategeko yose, bakora ibyaha by'uburyo bwose kubw'ibyo akirata ko abo bo ari abagaragu be. Yesu ntabaha urwitwazo rwo gukora ibyaha, ahubwo yerekana ko babyihannye, akerekana kwizera kwabo, maze agasaba se kubababarira, akerekana ibikomere byo mu biganza by'imbere ya se n'imbere y'abamarayika bera, abavugira ati, nzi izina rya buri wese.
nabashushanije mu biganza byanjye. Ibitambo Imana ishima ni imitima imenetse, umutima umenetse ushenjaguwe, Mana ntuzawusuzugura. Naho ku murezi w'intore ze yaravuze ati, Umwami Imana guhane yewe Satani. Niko ku Uwiteka watoranije Yerusalemu aguhane. Mbese uwo si umushimo ukuwe mu murimo. Yesu agiye gutwikiriza abakiranutse umubabaro wo gukiranuka kwe, maze yereke se itorero riboneye ritagira ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikindi kimeze nkabyo cyose. Amazina yabo aracyanditswe mu gitabo cy'ubugingo, kuri bo byanditswe ngo, bazagendana nanjye bambaye imyambaro yera kuko babikwiriye, nibwo isezerano rizaba risohoye ngo, nzabababarira gukiranirwa kwabo kandi ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi. Uwiteka aravuga ati, muri iyo minsi no muri icyo gihe igicumuro cya Isirayeli kizashakwa kibure n'ibyaha bya Yuda nabyo ntibizaboneka. Uwo munsi ishami ry'Uwiteka rizaba ryiza rifite icyubahiro. Abisirayeli bazasigara, imyaka yo mu gihugu izabaryohera ibabere myiza. Maze uzasigara Isiyoni n'i Yerusalemu wese yanditswe mu bazima b'i Yerusalemu azitwa uwera. Umurimo w'urubanza rurobanura n'uwo guhanagurwa kw'ibyaha uzaba ukwiriye kurangira mbere yo kugaruka k'Umwami Yesu. Guhera igihe urubanza rw'abapfuye rwatangiriye gucibwa hakurikijwe ibyanditswe mu bitabo, nyuma yaho bizaba bitagishoboka kw'ibyaha bihanagurwa mu gitabo aho ibyabo byamaze kugenzurwa. Ariko intumwa Petero we avuga ko ibyaha by'abizera bizahanagurwa igihe hazaba iminsi yo guhemburwa ituruka k'Umwami Imana itume Yesu ariwe Kristo. Ubwo urubanza rurobanura ruzaba rurangiye, Kristo azaza azanye ingororano ngo agororere umuntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze. Nk'uko byagendaga mu mihango yo mu buturo bwera, iyo umutambyi mukuru yamaraga guhongerera ubwoko bwa Isirayeli, yarasohokaga akajya guha iteraniro umugisha. Na Kristo ubwo azaba arangije umurimo we wo guhuza abantu n'Imana, azaboneka ubwa kabiri atazanywe n'icyaha, abonekera abamutegereje kubazanira agakiza. Nk'uko umutambyi yakuraga ibyaha mu buturo akabyaturira ku mutwe w'ihene ya Azazeli, niko na Kristo azarunda ibyaha byose ku mutwe wa nyirabyo Satani. Isekurume yashyirwagaho ibyaha by'Abisiraheli yoherwaga mu kidaturwa ahantu ho mu butayu. Uko niko Satani uzaba yikoreye ibyaha yagushijemo ubwoko bw'Imana azacirwa urubanza rwo kubuyera mu isi izaba yabaye amatongo itakigira abantu. Nyuma yaho azarohwa mu nyanja y'umuriro akikoreye bya byaha yayobesheje abantu, aho azakongoranwa nabyo hamwe n'abanyabyaha be. Uko ni ku inama ikomeye y'agakiza izaba igeze ku ntego yayo yo gutsemba icyaha no kugororera bitandukanyije na cyo burundu. Urubanza rwatangiye ku gihe cyagenwe cyo mu iherezo ry'iminsi 2300 y'ubuhanuzi yarangiye mu mwaka w'844, nuko umurimo w'urubanza rurobanura n'uwo guhanagura ibyaha utangira ubwo. Abantu bose bigeze kwitirirwa izina rya Kristo bazagerwaho n'iryo genzura rikomeye. Abazima n'abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe mu bitabo bikwiriye ibyo bakoze. Ibyaha bitihanwe ngo bihabwe akato ntibizababarirwa kandi ntibizahanagurwa, bizahinduka umushinja wa bene byo ku munsi ukomeye w'Imana. Hari ibyaha umuntu akorera ku mugaragaro amanywa ava cyangwa akabikorera mu mwijima nijoro, byose bitwikururwa nk'ibyambaye ubusa imbere y'Imana izatubaza ibyo twakoze. Abamarayika b'Imana batangira ubuhamya icyaha cyose cyandikanywe ubuhanga mu mimuriko yo mu bitabo byo mu ijuru. Icyaha gishobora kuba cyarahishwe kure cyane, gishobora guhakanwa, gishobora guhishwa ababyeyi, kigahishwa umugore, kigahishwa umugabo, kigahishwa abana, inshuti, kigahishwa abo mukorana n'abo musengana. Umunyacyaha ashobora kuba ari we wenyine uzi icyaha yakoze, ariko ibyo byose bigaragara nk'ibyambaye ubusa imbere y'ubwenge bw'ijuru. Umwijima w'ijoro ryirindagiza, ubuhanga bwose bwo guhishira amabanga, nta gishobora guhisha Uwiteka urondora imitima n'intekerezo by'abantu. Imana ifite imimuriko yose yuzuye y'inkozi z'ibibi na gahunda y'ukuntu yagiye ikurikirana. Ntabwo ihendwa n'abigira intungane, ntabwo yihenda mu gushima cyangwa kugaya imico y'abantu. Umuntu mubi abasha guhenda bagenzi be ko ari mwiza, ariko Imana itamurura inyegamo zose igasoma amabanga yose yo mu mitima. Mbega uko bikomeye gutekereza uko umunsi uhita mu buzima bwacu uremerera ibitabo byo mu ijuru, amagambo tuvuga, ibyo dukora, bitabasha no kwibukwa. Abamarayika bandika ibyiza n'ibibi mu bitabo byo mu ijuru. Nta ntwari yo ku isi yabasha kugaruza nibura n'iby'umunsi umwe. Ibikorwa byacu, amagambo yacu, amabanga yo mu mitima yacu ahishwe kure cyane, bifite uruhare rwo kugaragaza amahirwe cyangwa amahano tuzagira mu gihe kiri imbere. Kabone naho twabyibagirwa, ariko bifite ubuhamya bwo kudutsindishiriza cyangwa kuduciraho iteka. Nk'uko uburanga bw'abantu bugaragazwa neza n'imashini z'abafotora, niko n'imico y'abantu igaragazanywe ubuhanga mu bitabo byo mu ijuru. Ariko mbega uburyo biteye ubwoba ko izo nyandiko zigaragara mu maso y'abaturage bo mu ijuru. Iyaba igihishuri si gitandukanye isi ya none n'iyo kubaho kw'iteka cyakurwagaho uyu mwanya, tugashobora kubona marayika ariho yandika ijambo ryose, igikorwa cyose tuzahamagarirwa gusubiza ku munsi w'urubanza, ni magambo angahe twareka kuvuga kandi ni ibikorwa bingahe twareka gukora.
Mu rubanza impano yose twahawe tuzabazwa uko twayikoresheje. Ubutunzi ijuru ryaturagije twabukoresheje dute? Ubwo umwami azaza azasanga bwaragenzuwe bubyara inyungu. Imbaraga Imana yashyize mu maboko yacu, mu mitima yacu no mu bitekerezo byacu twazikoresheje mu cyubahiro cy'Imana no mu guhesha abandi migisha. Tuzaba twarakoresheje igihe cyacu dute? Umurimo wose tuzaba twarakoze uzasuzumanwa ubwitonzi. Dukoresha dute ubutunzi twaragijwe n'Imana? Twakoresheje dute igihe cyacu, ikaramu yacu, ijwi ryacu, amafaranga yacu n'ubugingo bwacu? Niki twakoreye Kristo ku bantu babakene, abashavura, imfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo? Imana yatubikije ijambo ryayo ryera. Umucyo yaduhaye n'ukuri ntitwabiherewe kugira ngo tumenyeshe abantu bose agakiza. Kwizera Kristo by'umugenzo gusa nta gaciro bigira mu maso y'Imana, keretse gusa urukundo rugaragazwa n'Imana nirwo rufite akamaro. Nanone ni urukundo rwonyine rukora imirimo y'agaciro mu maso y'Imana. Ikintu cyose gikoranywe urukundo, nubwo cyaba ari gito ku mirebere y'amaso y'abantu, Imana iracyemera kandi ikagitangira ingororano. Mu bitabo byo mu ijuru, inari gihishwe mu mitima y'abantu ishyirwa ahagaragara. Harimo urutonde rw'imirimo yo gufasha abandi yirengagijwe, imirimo y'imbabazi umwami wacu yategetse. Bazibonera ubwabo kw'igihe intekerezo n'imbaraga byagombye gukorera Kristo babyeguriye Satani. Bene iyo mimuriko abamarayika batubonana bakayijyana mu ijuru iteye agahinda. Abanyabwenge bajya biyita abigishwa ba Kristo batwawe imitima n'iby'isi no kwishimira ubutunzi buyirimo. Amafaranga, igihe n'imbaraga byeguriwe ku kwishimisha, ariko agahe gato gusa niko bagira umwanya wo gusenga, gushakashaka mu byanditswe byera no kwicisha bugufi mu mitima no kwatura ibyaha bakora. Satani ahimba impamvu zitagira umubare zituma ahabwa umwanya mu bwenge bwacu kugira ngo tudakomeza gukora imirimo myiza yari idukwiriye. Umushukanyi kabuhariwe yangira ukuri kuko kugaragaza igitambo gihongerera ibyaha n'umuvugizi ukomeye. Azi yuko adashobora gutsinda mu byo akora atabanje gukura ibitekerezo by'abantu kuri Yesu no ku kuri kwe. Abashaka kuba bamwe mu bo Yesu yitwarira ku Mana ntibakwiriye kugira impamvu iyo ari yo yose yabagamburuza ku nshingano yabo yo gukorera mu cyubahiro baha Imana. Amasaha y'ingenzi, aho kuyakoresha ku binezeza by'isi, gukina no kureba ibikorwa byayo, akwiriye kwegurirwa kwiga ijambo ry'ukuri no gusenga. Ubwoko bw'Imana bukwiriye gusobanukirwa neza icyigisho cy'ubuturo bwera n'icy'urubanza rurobanura. Abantu bose bakwiriye kumenya icyo umutambyi wabo mukuru abakorera muri iki gihe. Badafite ubwo bumenyi, ntibashobora kugira kwizera guhwanye n'ukuri ko muri iki gihe cyangwa se gusohoza inshingano Imana yabahaye. Umwana w'Imana wese afite uwo azakiza cyangwa uwo azazimiza. Kubaho k'umuntu wese kwanditswe mu rukiko rwo mu ijuru. Umuntu wese azahagarara imbere y'umucamanza barebana. Mbega uko biteye amatsiko kandi ko umuntu wese yitegereza iyo shusho ikomeye y'umunsi urubanza ruzashingwa, ibitabo bikabumburwa. Nk'uko Daniyeli yabibonye, umuntu wese azaba ahagaze iyo minsi nishira. Abamaze kumurikirwa n'umuco kuri ibi byigisho bakwiriye guhamiriza abandi uko kuri kw'Imana yabashinze. Ubuturo bwo mu ijuru ni urufatiro rukomeye rw'umurimo Imana ikorera abantu. Uyu murimo urareba umuturage wese uri ku isi. Uratwereka inama y'agakiza, ukatugeza ku iherezo ry'ibihe, ukaduhishurira intsinzi y'intambara yo gukiranuka no gukiranirwa. Igikwiriye cyane ni uko abantu bose bashishikarira kwiga ibyo byigisho by'ingenzi, bakaba biteguye gusubiza umuntu wese ubabajije impamvu z'ibyiringiro bafite. Amasengesho Umukiza wacu asabira abantu mu buturo bwo mu ijuru nayo ni ingenzi cyane ku nama y'agakiza nk'urupfu rwe rwo ku musaraba. Yesu amaze kuzuka yazamutse mu ijuru kuharangiriza umurimo yatangiriye ku musaraba. Kubwo kwizera dukwiriye kumwegera hirya y'umwenda ukinze aho yinjiriye atubanjirije. Abaheburayi igice cya gatandatu umurongo wa 20. Aho niho harabagiranira umucyo ku musaraba w'i Karuvari. Aho kandi niho hadusobanurira ibanga ryo gucungurwa. Dusobanukirwa n'urukundo rutangaje rw'ikiguzi gihebuje cyo gucungura umuntu ijuru ryatanze, kandi ko ikiguzi cyatanzwe cyari ku rwego rurerure ruhanye n'urwo kugomera itegeko ry'Imana. Yesu yaduteguriye inzira igana ku ntebe y'imbabazi ya Data. Adusabira kuri se binyuze mu masengesho, ashaka ko abamusanga bose bamwizeye azabahamiriza imbere y'Imana. Uhisha ibyaha bye ntazagubwa neza, ariko ubyatura akabireka azababarirwa. Iyaba bahisha ibyaha bakabitangira n'urwitwazo, bashoboraga kureba uko Satani abishima hejuru, uko yacunaguje Kristo n'abamarayika bera mu mirimo yabo, bahera ko batura ibyaha byabo kandi bagatandukana nabyo burundu. Satani anyuze mu by'abantu bifuza, arakorera cyane kuyobya ubwenge n'ibitekerezo by'abantu, kuko azi yuko abantu bifuza kugera ku byo bari barabuze bizamubashisha gutsinda. Nuko rero Satani ahora ashaka guhenda ubwenge abigishwa ba Kristo akoresheje ubuhendanyi bwe bukomeye, nyamara nabwo ntibumushoboze gutsinda. Ariko Yesu akabasabira yerekana inkovu zo mu biganza bye, umubiri we wahindutse imibyimba, kandi agahamiriza umuntu wese wifuza kumukurikira ati,
ubuntu bwanjye buraguhagije. Mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kunkorera ntibiruhije n'umutwaro wanjye nturemera. Umuntu wese namenye ko ibicumuro atari indwara idakira, Imana izatwongerera kwizera n'ubuntu maze ibyo bitsindwe. Tugeze mu gihe cy'umunsi ukomeye w'impongano. Mu gihe cy'imihango y'impongano, ubwo umutambyi mukuru yahongereraga ubwoko bw'Isirayeli, umuntu wese yihanaga ibyaha yakoze akicisha bugufi imbere y'Umwami Imana, yaba atabikoze agacibwa mu bwoko bwe. Niko bimeze no muri iki gihe, abashaka ko amazina yabo adahanagurwa mu gitabo cy'ubugingo, guhera ubu, mu minsi mike dusigaranye igihe cy'imbabazi, akwiriye kwibabariza imbere y'Imana kubw'ibyaha yakoze, kandi akihana bikuye ku mutima. Bakwiriye gusuzuma imitima yabo cyane. Abantu benshi biyita abakristo bakwiriye kwamaganira kuri imyuka yo guhangwaho n'iy'amafuti y'uburyo bwose. Hari intambara ikomeye imbere y'umuntu wese ushaka gutsinda ingeso mbi kandi akaba ashaka gutsinda urugamba arwanirira umukiza. Umurimo wo kwitegura ni uw'umuntu wese ku giti cye. Ntiduhabwa agakiza muri rusange. Ubutungane no kwera k'umuntu umwe ntibishobora guhanagura ingeso mbi z'undi muntu. Nubwo amahanga yose azahamagarwa mu rubanza imbere y'Imana, ariko urubanza rw'umuntu wese ruzasuzumanwa ubwitonzi nk'aho yaba ari umuntu umwe ku isi. Umuntu wese azageragezwa barebe ko ari ntanenge, munkanyari cyangwa ikindi kintu cyose gisa gityo afite. Ibizakorwa mu gihe cyo kurangiza umurimo w'impongano biteye ubwoba cyane. Uwo murimo ufite agaciro gakomeye. Hashize imyaka myinshi urukiko rwo mu ijuru rutangiye. Bidatinze imibereho yacu abakiri bazima izanyuzwa imbere y'Imana y'igitinyiro. Muri iki gihe abantu bose bakwiriye kwibuka amagambo y'Umukiza agira ati, mube maso kandi musenge kuko mutazi umunsi cyangwa igihe. Nawe nutaba maso nzaza nk'umujura, nawe ntuzamenya igihe nzagutungurira. Igihe urubanza rugenzura ruzaba rurangiye, hazafatwa icyemezo cy'ikigenewe umuntu wese, cyaba ubugingo cyangwa urupfu. Imbabazi zizarangira mbere ho gato yo kuboneka k'Umwami wacu mu bicu byo mu ijuru. Mu byahishuwe, Kristo yitegereje ahazaza yaravuze ati, ukiranirwa nagumye akiranirwe, kandi uwanduye mu mutima nagumye yandure, ukiranuka nagumye akiranuke, uwera agumye yere. Kandi dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Abantu babi n'abantu beza bazaba bakiri ku isi n'imibereho yabo ipfa uko yakabaye. Abantu bazaba bahinga, bubaka amazu, barya, banywa, bazaba bataramenya ibyemezo biheruka byafatiwe mu rukiko rwo mu ijuru. Mbere y'umwuzure no wamaze kwinjira mu nkuge, Imana yamukingiraniyemo, ababi bose bakingiranirwa hanze. Ariko mu gihe cy'iminsi irindwi, abantu ntibamenye ko urubanza rwabo rwamaze gucibwa, bakomeje kwiyandarika, bakomeza kwikundira ibinezeza by'isi no gukwena imiburo y'akaga kari kagiye kubageraho. Nuko Umukiza aravuga ati, uko iminsi ya Nowa yari iri, niko kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Matayo ibice 24, umurongo wa 39. Haciye agaheka kayubi nk'uko bimera ku mujura w'umugicuku, bagubwaho n'igihe kibatunguye kibereka igihembo cy'icy'umuntu yihitiyemo, igihe cy'imbabazi ku banyabyaha kiba kirarangiye. Nuko namwe mube maso kugira ngo nyir'urugo atazaza batunguye agasanga musinziriye. Akaga gakomeye kazagera kubirengagiza kuba maso bagashishikazwa n'iby'iyisi. Mu gihe abantu bahugiraniye gukurikirana inyungu zabo, mu gihe urukundo rw'ibinezeza by'isi ruzaba bera nyambere, mu gihe abakobwa bazaba bahugijwe n'imideli yo kwirimbisha, byashoboka ko muri icyo gihe umucamanza w'isi yose yatangaza aya magambo, wapimwe mu gipimo ugara.